Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, tunejejwe n'Imana mu mutima, ko Imana yakurinze, Imana yandinze, Imana yabanye natwe, Imana ishimwe. Iki gitondo ni igitondo cyiza cy'umugisha bene data. Reka nkubwire wowe ubana natwe kuri Dufite Imana TV, ntabwo wahisemo nabi, ni umugisha ukomeye, ni umugisha ukomeye kubana n'Imana, ni umugisha ukomeye gusobanukirwa, kumva ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ni ijambo rihindura ubuzima, ni ijambo rikiza, ni ijambo rikuraho ingoyi. Nkwifurije gukomeza kumva ijambo ry'Imana, kandi wowe wamaze gukanda sabone cyangwa subscribe, Imana iguhe umugisha. Nawe utarabikora ubikore kugira ngo ujye ubasha gukurikirana ijambo ry'Imana umunsi ku wundi. Ijambo ry'Imana rikugereho byoroshye cyane. Uko dusohoye ijambo ry'Imana, uko dusohoye ikiganiro cy'ijambo ry'Imana, uhita ubibona, uhita ukandaho. Kora like, kora comment, nta kibazo. Ibyo ukeneye cyangwa ibyo ushaka duhari ku bwawe, mpari ku bwawe, kugira ngo dukomeze tujye dusangira ijambo ry'Imana, turisangize n'abandi. Kandi ni ukuri murakoze mwebwe mubasha kubikora, kandi tuba dufatanyije ivugabutumwa mu izina rya Yesu, amen. Ngiye kugusengera iki gitondo kugira ngo Imana igukomeze, Imana ikwambike imbaraga, igushoboze mu izina rya Yesu. Mana, ndagushimiye muri iki gitondo. Sengeye uyu mumama, sengeye uyu mugabo, sengeye uyu mukobwa, sengeye uyu musore. Bambike imbaraga, barwanirire, ubatsindishirize. Ikiganza cyawe kibagumeho, ikiganza cyawe kibe ku miryango yabo, ikiganza cyawe kibe kuri famiye yabo, ikiganza cyawe kibe ku kazi kabo, ikiganza cyawe gikore imirimo n'ibitangaza mu izina rya Yesu. Uyu mumama wari ubabaye, reka umumare aka gahinda, umuhe umunezero. Uyu musore wari wihebye, umukure mu bwihebe, wongere umwambike imbaraga. Uyu mukobwa nawe umugirire neza, akubone nk'Imana, abone ibintu bihinduka, abone amateka yarashariye ku buzima bwe akurwaho, abone ikiganza cyawe Mana gikora ku buzima bwe. Urakoze kubw'uyu mupapa, ugire neza, uhinduye amateka mu izina rya Yesu Kristo, amen. Reka dusome ijambo ry'Imana dusanga muri Zaburi y'Ijana na 18, turasoma n'umurongo w'8. Haravuga ngo guhungira k'Uwiteka kugira umumaro kuruta kwiringira abantu, guhungira k'Uwiteka kugira umumaro kuruta kwiringira abakomeye, amen. Ijambo ry'Imana yatubwiye ngo guhungira k'Uwiteka bigira umumaro. Reka nkubwire, wahungiye mu bigirwamana ntibyagira icyo bikumarira. Yewe wagiye guterekera ntibyagira icyo bikumarira. Yewe wacishije hirya no hino inzira zose, ariko ntizagira icyo zikumarira, byose birapfa. Ariko ngo guhungira k'Uwiteka, Imana ishimwe, ngo bigira umumaro. Oh, haleluya. Ngo guhungira k'Uwiteka ngo bijye bibasha kugira umumaro. Reka nkubwire, uyu munsi uhungire k'Uwiteka. Oh, haleluya. Ngo guhungira k'Uwiteka ngo bigira umumaro. Imana ishimwe, haleluya. Oh, ngo kuruta kwiringira abantu, ngo guhungira k'Uwiteka kugira umumaro, ngo kuruta kwiringira abakomeye. Yewe wiringiye abakomeye ntibyagira icyo bitanga, ariko iki gitondo ongera wiringire Uwiteka, ongera uhungire ku Mana, niyo ishoboye byose, niyo itanga akazi, niyo itanga imibereho. Tugiye gusenga Imana, haleluya. Wahungiye mu bigirwamana, wahungiye mu bidafite umumaro, ntibyagira icyo bikumarira, ariko uyu munsi nkwifurije guhungira k'Uwiteka. Imana yo mu ijuru iguhe umugisha kandi ikwambike imbaraga, amen.